Yes, ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Papa Rose TV ni Vili Frank nkuko bisanzwe nguhaye ikaze we tujye kuba turi kumwe nawe muri aya makuru atari hivumbi ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje ni ku munsi wo kuwa gatanu nanone ndizera ko muri tayari kandi mwaramukanye amahoro y'Imana mukaba mwiriranywe ayandi mahoro y'Imana. Yes, reka nihute cyane mbanze mbakubita ingingo z'ingenzi zigiye kuba zigize aya makuru noneho ubundi mu nyuma ndaza kuza nyakuramburira fresh. Vladimir Putin agerageje kugaragariza abenegihugu ndetse benshi barimo barigaragambya mu mijyi itandukanye abereka isura y'abazungu ukuntu bashatse kugira ngo bacagaguremo igihugu cy'Uburusi ndetse akaba yageragezaga kubwira abaturage mu ruhame ababwira yuko batagomba kumva ibitekerezo by'abazungu habe na gakeya kuko bashatse gucagaguramo igihugu cy'Uburusiya baciye mu gihugu cya Ukraine. Ati mfite byinshi byo kubabwira kabone nubwo mwaba mwirukanka mushaka kujya mu mihanda kwigaragambya ariko ukuri ko ngomba kububabwira mukajya mu mihanda mubizi. Uwo ni Vladimir Putin ku munsi wo kuwa kane hashyira mu ijoro ryo kuwa kane nibwo yavugaga kuri televiziyo agerageza kugerageza gusobanurira abaturage bamaze iminsi barimo bashaka kwigaragambya ndetse bakataje bagaragaza ko batari kumushyigikira mu byari gutegura byo gukomeza kohereza ingabo muri Ukraine. Reka twikomereze nanone nizere ko muri tayari kugira ngo tujyane gatanu kuri gatanu aho waba uherereye hose ndibaza ko ushobora kuba uri mu Rwanda cyangwa se uri hanze yarwo nawe tuguhaye ikaze ngwino tubane muri aya makuru atari hivumbi ngiye kuba nkugezaho niba uri mu ntara zo mu Rwanda zitandukanye yenda nko mu Burasirazuba za Kibungo ndetse na Rusumo tutibagiwe ndetse na za Nyagatare za Rwamagana mu Bugesera ndetse na za Huye ahose hari abanyarwanda bagenda badukurikirana kandi bakagenda banatwandikira batubwira ko badukurikirana gatanu kuri gatanu ngo tuba turi kumwe nabo mu makuru. Reka turebe mu baturanyi muri Congo nawe niba ari huri ushobora kuri Masisi cyangwa Igoma ndetse na hano Ibukavu wumva ururimi rw'Ikinyarwanda utajya urenganywa n'amakuru yacu nguhaye ikaze muvandimwe ngwino twibanire muri aya makuru noneho umenye uko isi igenda mu Burundi ikaze muri Tanzania abanyarwanda muhari ndetse no muri Kenya namwe tubahaye ikaze muze tuhatwike ndetse skuri turebe ibiri kuvugwa ku isi muri Uganda Kampala Nyakivu Vara tutibagiwe za Jinja Ruwelo aho hose na za Bunyoro hari abanyarwanda benshi badukurikirana gatanu kuri gatanu nizere ko namwe muri tayari mwamaze gufata amatelefoni yanyu cyangwa ama laptop mukaba mugiye kumva amakuru mukaba mugiye gukomezanya nanjye mpaka kugeza dusoje aya makuru. Twihute cyane. Vladimir Putin yagaragaye arimo hagerageza gusansibiriza abaturage kunyuma yaho imyigaragambyo igiye iboneka mu mijyi itandukanye mu gihugu cy'Uburusiya ndetse imyigaragambyo ndumva nari nayibabwiyeho yari igamije bagamije kwanga igitekerezo cya Vladimir Putin cyo gukomeza kohereza ingabo muri Ukraine ndetse ikindi cya kabiri abaturage baho bakaba bavuga ko byanze bikunze basaba leta gufungura abafungwa bose b'abasirikare bakoye intambara bakaba bafungiwe mu gihugu cy'Uburusiya abasirikare bakaba 1300 ndetse bose bakaba bavuga bati nimubafungure aho babara niba bararwanye bakananirwa ariko bari bitanze mu bafungure nta kintu bakoze kuba badashaka gusubira ku rugamba nuko batari kubona icyo bari kurwanira. Ayo namwe mu majwi y'abaturage bagikomeje kugenda bavuga ku munsi w'ejo barimo bigaragambya mu mijyi itandukanye cyane cyane Moscow ariko bari bari Moscow hafi ya bose kubera ko abapolisi nabo bari babyiteguye babizi nabo bataye benshi muri yombi ndetse bakaba aribo benshi n'ubu ngubu bakivugwa ko baba bagifunzwe. Ibi ngibi nubwo byagiye biba Uburayi abanyaburayi bavuyeyo babyamaganira kure barimo kuvuga yuko polisi y'Uburusiya irimo irica amategeko yo kubuza abashaka kwigaragambya no kuvuga ibyo bashaka
kubabuza uburenganzira ko ibyo ngibyo bihanirwa n'amategeko kandi bitari no gukina. Ati babitonde badakomeza gukora ibyaha nk'ibyo bakoze mu ntambara ya Ukraine, none bakaba bashaka no gukora ibindi babuza abantu uburenganzira bwo kuvuga icyo bashaka. Ibi ngibi byatumye Vladimir Putin ubwo yarari muri military campaign yo gushakisha abasirikare kugira ngo arebe abasirikare bari tayari kuba bagenda baba biteguye kujya ku rugamba rwa Ukraine. Ubwo yabivugaga niho yabashije gucishiriza iyi message arimo gusaba abaturage b'u Burusiya kudakomeza guha amatwi Abanyaburayi. Aravuga ati ndashaka kugira ngo mfate akanya gatoya nk'iminota mike cyane mbanze sobanurire aba bantu abaturage b'u Burusiya. Mwebwe mushobora kuba muri mu Kigali ntabwo muzi kata z'abazungu izo bari bamaze gupanga, ndetse n'ubu bakaba bakirimo kuzipanga bashatse kugira ngo igihugu cy'u Burusiya bagicagaguremo ibice, ndetse hafi ya cyose kigende buri ntara ishobora kuba ifite umumeya ifite umuyobozi wayo, ndetse byanze bikunze nibamara kubagabanya gutyo bazajye babatezamo imyiryane batangire bagende barwana bapfa kuyu ubwumvikane bukeye. Ati ibi ngibi nabimenye mbere y'igihe, nimenze kumenya umugambi kandi n'ubu ngubu uracyahari yuko abazungu bashaka gupanga gucagaguramo igihugu cyacu cy'u Burusiya. Ati ibyo murimo kwigaragambya mumuvuga ko mudashaka ko dukubitira ababaga dukubita Ukraine, kandi Ukraine ariho iyi migambi yose yacurirwaga, muba musa naho mutazi ibyo muri kuvuga. Arakomeza arababwira ati Ukraine niyo yari indiri yo kugira ngo iyi migambi yose icurwe yo gushaka guhemukira igihugu cyacu cy'u Burusiya. Ati none niba umuntu yarabatije ikibuga bakabasha kuba bari barimo gucuriramo imigambi kugira ngo babashe guhungabanya umutekano w'u Burusiya, kuki nk'amwe b'abaturage mudashobora kwicara ngo mwumve ko icyo turi kurwanira ari ukuri? Ati jyewe ndabasaba mwo kumviriza iby'abanyaburayi barimo kubabwira. Ati biranashoboka neza ko iyi myigaragambyo hariho abanyaburayi bashobora kuba bayiri inyuma, ariko ntabwo muzatinda kubona yuko nari mpagaze nk'inkingi ya mwamba yo kuba nshobora gushakira u Burusiya amahoro, kandi ntarigeze mvuga ntiyenda hari ahandi natse ubufasha. Ahubwo jyewe icyo mbasaba ni kimwe, ni ukumpa icyizere ndetse mukagerageza kumva ibyo turi kubabwira, kuko nta kintu kibi na kimwe kirimo uretse kuba turi kuvuga yuko twakongera ingabo kugira ngo zirusheho gukaza umutekano muri kino gihugu cya Ukraine, cyane cyane mu burasirazuba hari abaturage bandi b'Abarusiya bahora bahangayitse kubera ukuntu birirwa babatoteza abanya Ukraine, ndetse n'abandi baturage bahari batari n'Abarusiya ariko kandi bakaba bavuga ururimi rw'Ikirusiya. Ati none udatabaye abo bantu watabara nde? Vladimir Putin yakomeje avuga ko asaba abaturage kumutiza amatwi bakamwumva. Ubwo yabivugaga muri military campaign ahangaha yavuze ibintu byinshi agerageza no kumvisha abasirikare ko bagomba byanze bikunze abasanzwe ari abasirikare ko batagomba gucika intege zo kujya muri Ukraine kugira ngo bacungere umutekano w'ibice bimwe bimwe bafashe, ndetse ikindi no kuba bashobora gukumira ingabo z'abanya Ukraine kudakomeza kwica abaturage bari muri Luhansk ndetse na Donetsk. Yakomeje avuga ati jyewe nimumbabarire rwose ibintu by'imyigaragambyo mubishire ku ruhande, ariko rwose ibyo mwifuza namwe muzabikorerwa, gusa mureke dukore ikintu cyitwa umutekano w'igihugu cyacu cy'u Burusiya, kandi kugira ngo tuwugire nuko tugomba kubanza gutunganya Ukraine ikabanza ikajya ku murongo neza, yakwanga kujya ku murongo tukayirasa mpaka kugeza yumvise. Uwo ni Vladimir Putin mu kiganiro yaraye akoze mu ijoro ryo kuwa kane, ubwo yari arimo gusobanurira abaturage nyuma yo kugenda bivumbagatanya bigaragambye bavuga ko badashaka kumva ibitekerezo bye cyangwa kumva ashaka gusubiza abandi basirikare muri Ukraine.